Umugora mwiza nshuti bakunzi bacu ikaze kuri wa mwanya tubagezaho iteganya gihe mugiye kugezwaho nanjye rusanga n'amafaranga kuri uyu munsi tugiye kurebera hamwe uko mu kirere cy'u Rwanda hameze muri ano masaha turaza kureba n'amasaha y'ijoro uko biza kuba bimeze turaza kujya no ku munsi w'ejo mu masaha mu gitondo ndetse n'igicamunsi tuze kujya hanze y'imipaka y'u Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi kuri uyu munsi mu masaha igicamunsi twari dufite ibicu byiganje cyane mu bice by'iburasirazuba bw'igihugu cyacu ibyo bicu bikaba byazaga bigana mu gihugu hagati ndetse bikaba biri bugere no mu bice by'uburengerazuba mu masaha y'ijoro ibyo rero bikaba bigaragaza yuko muri iyi minsi dufite ihuriro ry'imiyaga riri mu karere u Rwanda ruherereremo bikaba ari byo birimo gutera n'imvura irimo kugaragara muri iyi minsi ariyo mvura yatangiye mu ijoro ryakeye ku munsi w'ejo mu masaha mu gitondo biteganyijwe yuko mu gihugu cyacu tuzagira imvura mu bice byinshi by'igihugu uhereye mu bice cyane by'uburengerazuba ndetse n'ibice by'amajyaruguru naho mu bice by'amajyepfo y'igihugu umujyi hagati ndetse no mu bice by'iburasirazuba ho hateganyijwe ibicu byiganje mu masaha ya mu gitondo uko umunsi uzagenda ukura ku munsi w'ejo biteganyijwe yuko imvura iziyongera cyane cyane mu bice by'uburengerazuba ndetse iyo mvura ikazumvikana n'inkuba no mu bice by'amajyaruguru kimwe no mu karere ka Nyamagabe ho mu ntara ya Majyepfo gusa ugarutse mu mujyi wa Kigali biteganyijwe yuko tuzaba dufite ibicu byiganje bikaba bitandukanye no mu ntara y'Iburasirazuba ho tuzaba dufite imvura nkeya aho ni ku masaha igicamunsi tugiye hanze y'imipaka y'u Rwanda ariko nanone tukira muri Afurika y'Iburasirazuba biteganyijwe yuko ho mu gihugu cy'u Burundi ndetse no mu mujyi wa Kampala aho ngaho ni Uganda bazaba bafite imvura nkeya ku munsi w'ejo kimwe n'imijyi igitandukanye nka Dar es Salaam, Nairobi ndetse na Entebbe muri ibyo bihugu bigiye bitandukanye nkaho mu gihugu cya Tanzania muri Dar es Salaam tuzaba dufite ubushyuhe bwa degree Celsius 29 ku munsi w'ejo hirya no hino mu mijyi igitandukanye ya Afurika twabahitemo biteganyijwe yuko nko muri Afurika y'epfo aho ngaho ni mu mujyi wa Johannesburg bazaba bafite imvura ku munsi w'ejo naho mu gihugu cya Ethiopia mu mujyi wa Addis Ababa bazaba bafite imvura ndetse iyo mvura ikazumvikanamo n'inkuba hirya no hino ku isi mu mijyi igitandukanye biteganyijwe yuko nko mu gihugu cy'Ubuhinde aho ngaho ni mu mujyi wa New Delhi bazaba bafite ubushyuhe bwa degree Celsius 32 ndetse bakazagira n'imvura izumvikana mingu naho mu gihugu cy'u Burusiya bo bazaba bafite imvura nkeya ku munsi w'ejo tugarutse mu Rwanda reka mbabwire yuko ku munsi w'ejo mu gihugu cyacu izuba rizarasa isaa 11:59 rikarenga isaa 12:06 z'umugoroba murakoze gukurikirana amakuru teganya gihe naho ubutaha mugire ijoro ryiza.